Bébé, wari wahageze se? Ni kare, uransuhuriza mu nzu. Kumbwira ibyo uvuyemo. Ibiki? Akubwiye ibiki? Ngo ibiki? Ibiki nyine? Namubaze niba tunaziranye. Muri bari kuvuga ngo nyina twarasambanye. Twasambanye ryari? Twasambanye ko ntanakuzi? Turashize none data. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus. Icyo ni icyo uhisha mu kwaho ngaho inyuma? Ntacyo, mama. Si we ndi kubaza, ni icyo ufite aho inyuma. Ntacyo, mama, Dore ntacyo. ukayivugisha Ntacyo akajwi. ukuri. Nta soni, ndashaka kunyereka ikintu ufite aho inyuma, gira vuba vuba. Mama, ni ukuri nta kintu kirenze mfite uretse irangamuntu yonyine. Dore mbese ubu si ibyo bari bagiriye ubwoba. Ngaho ugenda muri gahunda zawe, dore uko areba. Ugakola ki mugwagwa gwamenye ufisa ku luguudo mulina amagezi? How are you? Bébé, wari wahageze se? Ni kare, uransuhuriza mu nzu. Waye iki? Njye ndinjira ari uko yanjye nyafite. Ako nawe wagira vuba, ntitwavuye kuri telefone ko ntarahembwa, nzagwa nimpembwa. Ariko muri ubu keka ko nkwibagiwe, iyo uyafite ntunyikoze. Ubwo se urumva maze mu bw'ibyo nguha wagira wakuba yama? Ntajya. Oh, basi nkwe 5 byo mfite kuri telefone. Mu 5 njyewe urareba ndi babandi batoga se? Ongera ahandi. Nta yandi mafaranga nongera, nushaka kubyihorera urugendo. Tugenda Sawa. kuva. Como wari ugiye nta yandi? Ntagenda ubona ndi gukina nawe. Nikiniraga ubona nakurebuka. Njye ntukamamagaje no kunkinisha. Oya, nta bintu byo gukina byari bimwe, nari ndi sérieux. Sawa rero. Nese wari ugiye bya nyabyo? Ntagenda. Se wavuye mu rugo utabishaka? Ukeka ko ari wowe wenyine se? Uvuye n'ahandi? Najya n'ahandi nyine. Tayari imitezi. Nta bwoba ufite. Nta kibazo, si 5 uvuze ko nongeraho? Kandi nk'iyawe njye nta mitezi mfite, kandi ikindi ntabwo dukoreraho. Umuntu yakata n'agashuka gato agakoresha. Ziba. Shyiramo nimero yawe nyashireho. Reka ngo mwaradufatiye imyanzuro ngo ni paka umuntu yaguhaye mbere, kuko ndi inzu nsozo ntayaguha, ntabwo nayaguha. Banya umunwa ariko. Sawa. God have mercy upon us. Uzi ko noneho mubonye neza ahantu yinjiye? Mva bamuhaye n'amafaranga, maze mbireba mbyibona gutya n'amaso yawe. Uri serious ko uwo mubonye ahantu neza yinjiye? Namubonye. Okay, ibyo bintu urabyemeza neza? Yego. Urakoze cyane, tuzabonana ejo. Umukobwa w'inshuti yawe amaze kumbwira ibyo uvuyemo. Ibiki? Akubwiye ibiki? Ngo ibiki? Ibiki nyine? Amaze kumbwira ko umaze kuryamana n'umusore wita Murundi. Hey! Inde? Usubiremo ibyo uvuze nginde njyewe ndyamana na Murundi? Wowe umaze Njyewe haya. Umva nkwiyame n'undi munsi. Hari ibintu bitagereranywa. Oya, ijambo bro wari umaze kuvuga n'ubundi rivuge, kuko n'ubu ntabwo ukiri chéri wanjye. Bébé, wenda ako ngako ka bro kari kanshitse, ariko umundi ni ahantu muzi pe, nta hantu tugeze duhurira uyu munsi. Na n'ubu ibintu ndi kukubwira ntabwo uri kubyemera kandi mbifitiye ibimenyetso. Njye ntabyo nemera pe. Mfite amafoto na videwo. Bébé, aho kugira ngo ukomeze kunshira ko naryamana na kiriya kigabo. Ibintu nkubwira ni ukuri wa mwana. Wenda bizi buri gihe umbwira ubugogi gusa. Ubugogi. Ubugogi. Ubona witwa ngo ni kagogi kakana kiwe. Kandi akazi. Agakaraze 5 karabyanga, karama gashaka 10 ndarigakubita tayari. Iparufe imwe gakunda kwisiga, umva asohotse ngaha mu nzu yanjye kano kanya. Majina la Yesu wizo kuri no genda byembe iyi parufe niyanjye gakunda Nta kwisiga. kintu na kimwe cya kenshi neza mvuga ati iki ngiki ndagikeneye, ni ndagikeneye, ndagishaka, ni ndagishaka kano. Nta bwoba ufite. Njyewe wigeze umanza hano? Baza mu rundi niba duherukana, cyangwa unamubaze niba tunaziranye. Muri bari kuvuga ngo nyina twarasambanye, twasambanye ryari? Twasambanye Samayi. ryari? Uri kuvuga ngo ntabwo muzi kandi uri kumuvuga mu izina. Eh, njye ntabwo mvuze, ntabyo mvuze. Oya, nako impamvu muvuze nuko njye numva bamuhamagara. Ni ukuri do, njye ntabwo ndi indaya, ntimukanyite n'indaya. Ikibazo cyo njye ndagukunda kandi mufite wenyine. Left, right. Mombasa, Nairobi. Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho. Nizere ko nakwangamiye kuba nkukuye mu kazi kawe. Ngo? Nizere ko nakwangamiye kuba nkukuye mu kazi kawe. Ariko hari icyo nagira ngo nkubwire. Navuye Uganda nza mu Rwanda, mpasanga uriya mukobwa ambwira ko ankunda, kandi koko nanjye naramukundaga, ariko njyewe n'amaso yanjye abiri namubonye mumwinjiza mu nzu yanyu we n'undi murambagira, atari nka bya bindi bya mbere bambwiye. Njyewe nabyiboneye n'amaso yanjye abiri, ariko ntabwo nzi ko umukobwa ari indaya. Bro, wikwitesha umwanya wisaraza. Uriya mukobwa ntabwo ari umugore wawe uguze wishakira iwawe cyangwa se umwibyara. Uriya mukobwa ni indaya kandi ya makeya. Uriya mukobwa kwirigara dukoraho nta muntu umwe atarajyamana nawe. Iki nacyo ntugire ubwoba. Uriya twamwishe amafaranga 40,000 turi babiri. Ntabwo ufite. Umva baby, nsanga mu rugo nkubwire. Baby, nanone ugiye kumbeshya yuko utinjiye mu nzu y'aba batipe ari babiri mugasambana? Gusa mwajye muri ku burova aka kanya murongeye munsubiza muri ya matiku yanyu. Njyewe uyu mutipe turaziranye, hari ubwo ntabe n'igicu cyo kumumenya. Njyewe mujye mugabanyaho amatiku yanyu. Ngo ntabwo nzi. Ziba namwe ntuzongere kunzana muri ayo matiku yanyu. Turashize none. Cyapa. Kurikire. Bro, nkore iki se? Shaka icyo gukora. Iyahure. Tugenda kufa.